Inshuti bavandimwe bene data bakundwa bongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Ndashima umwami Yesu ko akiturindiye mu buntu bwe, akibarinze natwe araturinze aho turi na mahoro. Turashima Imana cyane rero yaduhaye uyu murongo, umuyoboro mwiza w'ijambo ry'Imana, ukuri kw'ijambo ry'Imana, ikiganiro cyiza kandi kirimo kugera ku bantu benshi. Dukomeje rero kubakira kandi tubishimira muri benshi, kugira ngo dukomeze gusobanukirwa kwiga ijambo ry'Imana, kugira ngo turusheho kwitegura kugaruka k'umwami wacu. Kuko Bibiliya itubwira yuko Yesu azagaruka kandi azabaje kujyana itorero. Reka rero twihuse cyane twinjire mu ijambo ry'Imana. Uyu munsi mfite umutwe w'ijambo utangaje. Tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo zana uruhande rudahiye narwo rushye. Reka dusome icyanditswe kiri muri Hoseya igice cyawo cya 7, umurongo waho wa 8. Bibiliya iravuga ngo Efurayimu yivanze n'ayandi moko, Efurayimu ni nk'umutsima udahinduwe ugashya uruhande rumwe. Abanyamahanga bamumazemo imbaraga ze kandi ntabizi, ndetse yameze n'imvi z'ibitarutaru ntiyabimenya. Imana yacu ishimwe cyane. Niba wumvishe uyu murongo dusomye, uraza kumva ibintu bikomeye cyane. Efurayimu yivanze n'ayandi moko. Efurayimu ni nk'umutsima udahinduwe ugashya uruhande rumwe. Abanyamahanga bamumazemo imbaraga ze kandi ntabizi. Barokore bene data ba Kristo bavandimwe, mvuga aya magambo ndagira ngo buri muntu wese ayatekerezeho cyane. Efurayimu yivanze n'ayandi moko. Amoko, iyo tuvuga moko, ntabwo tuba tuvuga ya moko iyo dusanzwe twumva tuzi y'Abanyarwanda, ahubwo tuba tuvuga ubwoko bw'Imana cyangwa se abana b'Imana n'abatarahinduka abana b'Imana. Kuko guhinduka umwana w'Imana ni ibintu umuntu ahitamo. Bibiliya ivuga ngo icyakora bamwemeye bose yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Mu gihe cya Isirayeli, agakiza kakiri muri Isirayeli, mbere yo kuza kwa Yesu, buriya Isirayeli yewe na nyuma gato yari izi yuko ariyo bwoko bw'Imana. Hanyuma abanyamahanga twese ntabwo twari ubwoko bw'Imana. Noneho iyo umwisirayeli yabaga agiye mu banyamahanga gusangira nabo cyari ikizira. Murabibuka ibihe Petero yabonaga ihishurirwa bamuzaniye umwenda uriho inyamaswa nyinshi zizira kurya, yaravuze ngo baramubwiye ngo byuka Petero ubage urye, aravuga ngo oya mwami, sinigeze ndya ikizira cyangwa se igihumanye. Uwiteka mwanga icyo Uwiteka yahumanuye ntuzongeye kucyita igihumanye. Mu yandi magambo, yashakaga kumwishurira abanyamahanga ko yakurikiyeho kujya kwa Koroneliyo. Imana ivuga yuko yamaze kuzirura cyangwa guhumanura abaraba abanyamahanga bari ibizira, noneho ntibakiri ibizira. Icyo gihe twahawe agakiza, tuzabisobanura neza. Si byo nshaka kuvuga uyu munsi, ariko ahangaha ndashaka kuvuga ubwo bwoko. Efurayimu ni umwe mu miryango 12 ya Isirayeli. Hanyuma byari ikizira ko bivanga n'abanyamahanga cyangwa se n'ayandi moko y'Abafilisitiya baki hirya no hino. Noneho ngo yivanze, yakoze ikosa. Efurayimu yivanze n'ayandi moko. Noneho Efurayimu ni nk'umutsima udahinduwe ugashya uruhande rumwe. Ibi bishatse kuvuga iki? Ntabwo uyu munsi nshaka kubwira Efurayimu, nta nubwo nshaka kubwira aba Bisirayeli, ahubwo ndashaka kubwira wowe uneza amatwi. Warakijijwe, uri umwana w'Imana, uri ubwoko bw'Imana, wakiriye agakiza. Niba warakakiriye ni byiza, ariko hari igihe umuntu yivanga
nabadakijijwe n'ingeso zabo akirengagiza ibyanditswe bivuga ngo muri Zaburi ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha ntiyicarane n'abakobanyi. Ubundi iyo umuntu amaze kutangira urugendo rw'agakiza akwiriye kwitandukanya n'inzira y'abanyabyaha n'ibyicaro by'abakobanyi. Uku kwitandukanya kuzana kubasha kurinda agakiza kawe kugira ngo uzagere ku munsi w'imeruka ugikijwe kandi ugikomeje urugendo. Ariko Efraimu ntiyabishoboye, yivanze n'ayandi moko. Ayandi moko y'amahanga yabaga afite ibigirwamana, babaga basenga cyangwa se bumamira ibigirwamana nka Dagoni, nka Bayari, nka Ashera, Ashitoroti n'ibindi. None uko Efraimu yagendaga asabana nabo banyamahanga, niko biriya bigirwamana Abisirayeli bagendaga bamwe bisanga cyangwa Efraimu bisanga bagira bate bagiye muri ibyo bigirwamana. Iki rero cyamuteje ikibazo kinini cyane, kimuteranya n'Imana ku rwego rukomeye cyane, turaza kubivugaho. Ariko kuri jyewe cyangwa kuri we bishatse kuvuga iki? Ni gute umuntu ucirirwe ashobora kwicarana no gutindana n'umuntu udacirirwe mu kabari unywa inzoga, mukicara bafite amayoga barimo baranywa, hanyuma nawe urakirirwe, uri umwana w'Imana, urajya mu ijuru, uri mu kabari ku meza ari inzoga, niyo waba utazinywa kuri nyuma wamaze kurenga imbibi, wamaze kurenga ukwiriye kugarukira. Kimwe mu bintu bituma mutarinda umwuka w'Imana, kimwe mu bintu bituma mutarinda amavuta y'umwuka wera, ni icyo ngicyo: kwicara mu byicaro by'abakobanyi no guhagarara mu nzira z'abanyabyaha. Ibi ni kimwe mu bintu bishobora kugira ingaruka zituma umuntu adakura mu buryo bw'umwuka. Iki nanone ni ikibazo gikomeye, kuko gituma umuntu wasengaga, washakaga Imana, iyo icya mbere banza wumve ko iyo winjiye hariya hantu umwuka w'Imana aba atari buhagerane nawe. Bisobanura ngo ukijya kwinjira mu kabari cyangwa se ukijya kwinjira ahantu habi cyane, umwuka wera sigara hanze ukinjira wenyine, ukagenda wenyine. Ibi noneho ubutangiye kwinjira mu buzima bwo kugenda wenyine no gucumura wacumura no gukiranirwa wakiranirwa, kubera yuko umufasha adahari. Mvuga aya magambo ndashaka kuvuga ngo dukwiriye kwitandukanya n'ibiganiro bibi, dukwiriye kwitandukanya n'ingeso mbi cyangwa n'abanyangeso mbi. Bibiliya ivuga ibyo kutifatanya n'abatizera tudahwanye, ikavuga ngo mbese uwizera n'utizera bafitanye mugabane ki? Ukiranuka n'ukiranirwa bafitanye mugabane. Ese Kristo na Beliyali bahuriye he cyangwa se bahurira kuki? Hanyuma rero nawe ukwiriye kumenya iki ngicyo, ukamenya ngo ntiwabura kuvugana n'umuntu, ntiwabura gukorana n'umuntu niba ari mu kazi mwarahuriye mu kazi, ariko uba ugomba kugira aho ugarukira ari ibiganiro utakwinjiramo. Iyo batangiye kwinjira mu biganiro bemererwa, kuko batarakira umwami Yesu. Wewe wakiriye umwami Yesu umenya yuko hari aho ugarukira, kuko wamenye neza ko amagambo menshi ataburamo ibicumuro. Umuntu wese uvuga ijambo riteye isoni, ijambo ryose ry'impfabusa, azaribazwa ku munsi w'amateka. Iyo umaze kubisobanukirwa ibi ngibi, umenya neza ko amagambo y'amanjwe atari ay'Imana, abayavuga bazarushaho gusayisha ngo kandi ijambo ryabo rizaryana nk'igisebe cy'umufunzo. Aya magambo muri ibi biganiro bibi ntabwo uwakwiriye, ntabwo ari ahawe. Iyo ukomeje kwivanga n'abavuga ibiganiro bibi, iyo ukomeje kwivanga n'abavuga amagambo y'impfabusa, iyo ukomeje kwivanga n'abantu bavuga amagambo y'amanjwe, usoza wasaye nawe ugakiranirwa, ugasanga Efraimu navugaga ahangaha. Reka mbanze nsome umurongo umwe uri mu gitabo cy'Abakorinto ba mbere igice cyawe cya 15 umurongo wa 33. Bibiliya ivuga ngo iki? Iravuga ngo ntimuyobe kwifatanya n'ababikonona ingeso nziza. Ndasubiramo, Abakorinto ba mbere 15:33, ntimuyobe kwifatanya n'ababikonona ingeso nziza. Ibi bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ngo igihe cyose wifatanyije n'umuntu mubi, burya ingeso zawe zari nziza, azaguturira ize mbi, azaguturira.
Muyandi magambo mwibuke neza uburyo Imana yateguraga umukozi wayo yenda turebe no mu gitabo cy'isezerano rya kera nabwo ndi buje gusomayo ariko ndaza kuba nihuta nabwo wambwira yuko uzavamo Joshua utari udafite Mose utanyereka Mose wawe nta nubwo wambwira ko uzavamo Elisa mwiza udafite Eliya mbona nabwo wambwira neza yuko wazaba Samuel mwiza Eli adahari Ibi rero Imana iyo yabaga ishaka gutegura umuntu yabaga ifite n'uwundi zamurereraho igutoreje kurinde none iyo wifatanyije n'umubi agutoza ingeso mbi iyo wifatanyije n'umwiza agutoza ingeso nziza mu yandi magambo umuntu akwiriye kwiga kureba abagendana nabo abantu benshi ntago bari bazi ntabwo bavutse banywa inzoga bakuze ari abana batanywa inzoga ariko ikigare ibigurupe bibi byagiye bibatoza ingeso mbi benshi tabi baryigira mu kigurupe kibi cyangwa mu kigare kibi aho ni naho baganirira ibyo gusambana ugasanga umuntu yaramaze kwinjira mu nzira z'ubusambanyi noneho umuntu agatozwa ingeso mbi n'abantu babi agendana nabo uyu munsi ndashaka kubwira ko bifite ingaruka nimuyobe kwifatanya n'abantu babi konona ingeso nziza ushobora kuba wari ufite ingeso nziza ushobora kuba wari ukirirwe na neza ushobora kuba wanasengaga na neza ushobora no kuba wanaririmbaga na neza ariko uko ukomeza kugendana n'abantu bafite ingeso mbi bizonona ingeso zawe nziza dusubiye muri iki cyanditswe Efraim nawe yifatanyije n'abo ngabo noneho nubwo yari afite umurage w'uko ari umwana wa Isirayeli ariko we yagize ikibazo yivanze n'ayandi moko y'ayandi mahanga hanyuma biragenda biramwanduza noneho bibiri ivuga ngo ameze nk'umutsima udahinduwe ugashyira uruhande rumwe bishatse kuvuga mu yandi magambo afite uruhande rwiza rwerekana ko ari umwisirayeli ariko afite n'urundi ruhande rwamaze guhindana rwereka nako ari umunyamahanga kubera ko azi kwitwara nk'abanyamahanga yanabyina nk'abanyamahanga yanavuga nkabo afite n'imivugire itagenda afite n'imyambarire nk'iy'abanyamahanga kubera yuko iyo ari kumwe nabo asa nabo yagaruka mu bisirayeli agasa n'abisirayeli ngo ameze nk'umutsima udahinduwe ugashyira uruhande rumwe umutsima udahinduwe ugashyira uruhande rumwe bisobanura niba hari ukuntu mujya mubona umuntu yari ku mutsima cyangwa se bawuteka kwa kundi bajya babikora none wajya kubona ukabona uruhande wagira utyo ugasanga hari ahantu hari ifu kandi ugasanga ahandi wahiye none yarameze nk'umutsima udahinduwe ugashyira uruhande rumwe uruhande rumwe rudahiye rwagutera no mu nda rwagutera n'inzoka se wajya kumva uriya wari kuharasharira nyamara hari urundi ruhande ruhiye neza ushobora kurya ukumva ruraryoshye ukumva ni na heza ukumva hagutera n'ubuzima hagusubizamo n'imbaraga nk'uko ibyo kurya bigarura imbaraga mu mubiri hanyuma rero Efraim yari ameze nk'uyu mutsima udahinduwe ugashyira uruhande rumwe afite uruhande rusharira ariko afite n'urundi ruhande ruryoha ameze nk'abakristo bamwe na bamwe baba mu rusengero muri iki gihe ariko bafite impande ebyiri hari igihe umuntu aba ari mu rusengero afite uruhande rumwe rwiza ariko agira n'uruhande tutazi rubi azi wenyine nk'ibanga ry'umutima we hari ahantu agera abantu bakabona urundi ruhande urundi rwo naje kuvuga ngo zana uruhande rudahiye narwo rushye abakristo benshi batandukanye bamwe na bamwe bari mu nsengero ariko iyo bamwakiriye aramye imana cyangwa aramisha ushobora kubona uruhande rwiza nawe ukuzura umunezero ukavuga uti dore umwana w'imana ushobora kumubona aririmba ijwi ryiza soprano nziza alto cyangwa tena ariko wamubona ukavuga uti dore umwana w'imana ahangaha hanyuma ariko hirya akaza kugenda yaba atashye agahura n'inshuti ye aho bahuriye simazi hanyuma nanone bakaza kuhakorera ikiganiro gipfuye we bakaza kugira ibintu bipfuye umuntu yabacaho yabareba ahantu bari bafataniye cyangwa bahagararanye yababona se bagiye gusamba n'umuntu akavuga atari kuri uru ruhande narwo yarugiraga hari igihe ushobora guhura n'umuntu arimo kuvuga
kuvuga neza arimo kubahimbarisha cyangwa se ari mu murimo w'Imana ukora neza ariko waza kumusanga yaraka yatongana akakwereka urundi ruhande utaruzi. Abantu benshi bafite impande ebyiri, bafite uruhande rukirirwe, bafite n'urundi ruhande rudakirirwe, bafite uruhande ruhiye, bafite n'urundi ruhande rudahiye. Ntabwo biyeguriye umwami bose. Hari igihe ushobora gusanga umuntu afashe ibitabo agatabo k'indirimbo na Bibiliya ajya ku rusengero, wamureba uko yambaye, niba ari umuririmbyi wamusanga muri uniforme ya korali, ukabona araberewe rwose, ukabona urwo ruhande yakuyeyo ni rwiza. Ariko nanone yatangira gusebanya, yatangira guserezanya, yatangira gutongana, yatangira kubeshyera abandi, ukabona yakuyeyo urundi ruhande. Mwajya mu kiganiro ukumva afite ayandi magambo, ukumva afite urundi ruhande yakuyeyo. Ndagira ngo mvuge aya magambo buri muntu wese asobanukirwe neza ko akwiriye kuzana uruhande rudahiye narwo rugasha. Abantu benshi bihaniye ibyaha ibyo nkunda kuvuga ngo bihaniye ibyaha by'amahembe, ariko iby'inkungu barabiretse. Mbashaka kuvuga iki? Mbashaka kuvuga ngo bihaniye ibyaha bigaragarira abantu, ariko bya bindi by'ibanga ntibabyihana. Icyaha cy'ibanga kiri mu mutima wawe ari ikibanga kizwi nawe gusa, kitazwi n'undi muntu uwo ari we wese. Ukwiriye kwiga kukihana, kuko nutakihana kizakurimbura. Hari uruhande muri wowe uzi wenyine, n'ibanga ryawe n'Imana yawe, ruzane narwo rushe. Hanyuma umuntu nakubona agusange bw'ubuzima, agusange mu buryohe bw'uko uri umwana w'Imana, ntagusange hano urimo urahimbaza, hano urimo urasirimba, ahandi kandi wiherereye urimo urasambana, hanyuma ukajya ugenda ukakora ibya gipagani. Hari abantu bafite urundi ruhande, yicarana n'abantu banywa bya biyobyabwenge byose byagiye byaduka, bagenda bakavuga bimwe bakanababwira ngo nta nubwo ari inzoga kandi mwabinywa mugasinda, hanyuma mwananiwe kwifata, mwananiwe kwirinda. Wabimenye ko ari bibi, ariko kuko bakwandikiyeho ngo alukoro ni 0% kandi wasinze wabyumvishe ugakomeza ukabinywa, noneho wajya kwisanga ugasanga uko ugenda ubinywa urashobora gusaya no mu bindi biganiro n'abo bantu muri kumwe, ugasanga wakuyeyo urundi ruhande rutari urwo tukuziho igihe uri mu rusengero. Mvuga aya magambo ndagira ngo mbafashe mumenye neza ikintu gikomeye. Uruhande ukuyeyo ni uruhe ruhande? Ahantu uri iyo ugiye kwikopesha uba ufite uruhe ruhande? Hari igihe umuntu agenda akajya kwikopesha utuntu ahantu akavuga ati mu rugo barambwiye ngo mubahereze ikiriki n'iki cy'isukari se, ngo papa ntabwo yari ahari, kandi yenda umusize mu nzu. Abantu benshi barabeshya. Hari ugihe uterefone umuntu kuri telefoni ukamubaza uturahagana, ako kanya agahita agusubiza ati ndi mu mujyi kandi ari mu rugo. Burya bakuyeyo uruhande rutari rwa rundi tuzi mu rusengero. Abantu benshi impande bagenda bakurayo bitewe na situation bagezemo, bitewe n'ibihe bagezemo. Hari ukuntu ibihe bitera umuntu gukurayo uruhande ataraza. Igihe kimwe Dawidi Yowabu yagiye ku rugamba n'Abisirayeli bagerereje ku rugero, noneho ngo we yisigarira yisigarira mu rugo, yisigarira ibwami. Noneho igihe atembera inyuma mu gikari hejuru yuriye ku nzu ye areba, noneho ngo abona Mukawuriya amubona ari ahantu arimo kwiyuhagira, amurebye aramubeguka noneho amutubaho. Hanyuma Dawidi akurayo uruhande tutari dusanzwe tumuziho, basanzwe tumuzi aririmba, tumuzi se yica Goliyati, tumuzi mu bindi bikorwa, ariko tugira n'urundi ruhande twumva. Reka mvugane nawe aya magambo, umutima wawe uzi ukuri. Ese wowe uruhande werekana uri mu rusengero ni narwo werekana uri mu kazi? Ndavuga cya gihe urya ruswa nirwo werekana? Ese uruhande werekana uri mu rusengero nirwo werekana uri muri botike yawe ucuruza? Ese uruhande werekana uri mu rusengero nirwo ruhande werekana uri mu ishuri ukopera? Ese uruhande werekana uri mu rusengero nirwo ruhande werekana iyo uhuye n'umuntu yakoneshereje? Iyo uruhande werekana uri mu rusengero nirwo werekana iyo uhuye n'umuntu waguhemukiye? Ese uruhande werekana uri mu rusengero nirwo werekana iyo uhuye n'inshuti yawe mujya musabana mugakorana n'ibipfuye?
reka mbabwire buri muntu akwiriye gusuzuma uruhande afite akamenya niba uruhande rwose ari kimwe n'urundi. Mu yandi magambo, niba yera inyuma n'imbere akera, niba atunganye inyuma n'imbere agatungana, niba ameze neza ahagaze neza imbere y'abantu bamuzi nk'umuntu ukirirwe, hanyuma ariko no mu mudugudu bakumenye nk'ukirirwe, no mu mujyi bakumenye nk'ukirirwe, no ku ishuri bakubone nk'ukirirwe, no mu kazi kawe bakumenye nk'ukirirwe. Uzi ko abantu bamwe mu rusengero babazi nk'abakirirwe, ariko bagera mu kazi kabo bakaba bamenye nk'abantu b'abapagani b'abagome babaho babi. Uzi yuko umuntu ashobora kuba bamuzi nk'ukirirwe hano mu rusengero, ariko yagera ahatuye n'abaturanyi bo bakaba batazi agakiza ke. Bibiliya iravuga ngo mwere imbuto kandi imbuto zanyu zigumeho, kuko ari cyo gishimisha Imana Data. Imbuto zanyu, Bibiliya ikavuga ngo mugaragarire imirimo yanyu igaragarire abantu bose yuko ari myiza. Igaragarira abantu bose yuko ari myiza. Haleluya. Mvuge aya magambo, reka ngaruke kuri Efraim. Yivanze n'ayandi moko ngo ameze nk'umutsima udahinduwe ugashira uruhande rumwe. Abanyamahanga bamumazemo imbaraga ze kandi ntabizi. Hari igihe umuntu aba yarigeze kugira amavuta y'umwuka wera, agahimbaza, akaramya, akamererwa neza, akaririmba ari umukozi w'Imana muzima, abantu bose bumva amavuta y'umwuka wera ari ku buzima bwe, akabanezeza, bagaha Imana icyubahiro, ariko rimwe kugenda asabana n'ibitari ngombwa biragenda bikamumaramo imbaraga ze kandi nabi. Uzi ko abantu bahoze bafite ububyutse batagifite ububyutse kandi batabizi. Uzi ko abantu bahoze ari abasenzi bakomeye byagiye bibakamukamo birabacuyukamo birakayuka birashira, ariko ntibabimenya. Uzi yuko abantu barabahimbarisha bazindukira mu nzu y'Imana ari abakozi b'Imana beza byabashizemo, ariko bo batabizi. Uzi ko Satani akumaramo imbaraga zawe ntubimenye. Uzi ko Satani akumaramo gusenga kwawe ariko ntubimenye. Wowe ukajya wumva yenda utaraguye. Abantu benshi bazi ko kugwa, ngira ngo kugwa ari ugusambana gusa, cyangwa kugwa ari ukunywa inzoga gusa, ariko iyo bwa busabane bwawe n'Imana burangiye, uburyo buri mu marembera niyo ntangiriro yo kugwa. Reka mbabwire, inka ntabwo inywa inzoga ariko ntabwo ikijijwe. Ibyo bishatse kuvuga ngo ushobora kuba utanywa inzoga ariko udakirirwa, ushobora no kuba udasambana ariko udakirirwa. Gukizwa ni ibindi, no kunywa inzoga ni ibindi. Yego, ntabwo waba ukirirwe kandi ubinywa, ariko nanone ushobora kuba utanabikora ibyo byose ariko nanone udakirirwa. Hari igihe abantu bitiranya agakiza n'ubunyangamugayo, biratandukanye. Yesu wacu ashimwe cyane. Bibiliya ivuga rero ngo abanyamahanga bamumazemo imbaraga ze kandi ntabizi. Ibi rero bituma umuntu atindana icyaha. Iyo dusomye Hoseya igice cya karindwi, Bibiliya iravuga ngo igihe nashakaga gukiza Isirayeli, gukiranirwa kwa Efurayimu kwahereye ko kurahishurwa ubugome bw'i Samariya nabwo, kuko bakora iby'ibinyoma. Umujura yinjira mu cyuho kandi igitero cy'abambuzi kikamburira ku gasozi. Ndashaka kuvuga iki? Igihe Imana yashaka gukiza Efurayimu cyangwa gukiza Isirayeli, Efurayimu gukiranirwa kwe kwahise kuvayo. Iyo Imana igiye gukiza abantu, hari igihe gukiranirwa kw'abandi kugenda kuvayo. Mu yandi magambo, ibicumuro byawe bikaba ari byo bitangira igitangaza Imana yarizanye ku buzima bwawe. Ibicumuro byawe bigahita biza bikaza imbere y'Imana. Bibiliya iravuga ngo ukuboko kw'Iteka ntikwaheze ngo ananirwe gukiza, ngo n'ugutwi kwe ntikwaheze ngo ntikwapfuye ngo ananirwe kumva, ngo ahubwo gukiranirwa kwanyu. Ibicumuro by'abantu, uzi ko ari byo bijya bituma Imana idakora. Uzi ko ibicumuro byabo ari byo bituma Imana idakiza. Ngo igihe nashakaga gukiza Isirayeli, gukiranirwa kwa Efurayimu kwahise kuvayo. Iyo Imana yagambiriye kukugirira neza, ibicumuro byawe bikaza bikayitanga imbere, uhomba igitangaza, ugahomba kugendererwa. Noneho ndagira ngo uzane rwa ruhande uzi rudahiye na rwo rushye, Imana niza kukugenderera igisanga nta kibazo ufitanye nayo, nta rubanza ufitanye nayo, nta handi hantu wihishanye naho abantu batakuziho, ariko Imana ibikuziho. Hari ukuntu rero gukiranirwa kwawe nawe kujya kugaragara, Imana yari igiye gukora, bigatuma utinda mu kibazo igihe kirekire, nyamara ari ibicumuro byawe bituma utagendererwa.
Reka nerekera ku musozo dusome Hoseya igice cyaho cya reka duhere ku gice cya gatanu umurongo waho wa 15. Bibiliya ivuga ngo iki? Iravuga ngo rero nzagenda nisubiriri wanjye kugeza ubwo bazemera igicumuro cyabo bagashaka mu maso hanjye, nibabona ibyago bizabatera kunshaka hakiri kare. Uyu murongo uvuga ijambo rikomeye. Mu yandi magambo, iyo abantu bakomeje kuguma mu cyaha, kuguma mu buzima bw'icyaha, gukomeza kubesha abantu, ariko Imana ibireba byose, nta hantu mwahisha Imana. Mureke dutsindwe n'urubanza, twemere gukiranirwa kwacu, niturangiza dusabe Imana imbabazi, twihane duhindukire tuve mu bidatunganye. Kuko hano Bibiliya iravuga ngo nzagenda nisubirira iwanjye. Bisobanuye iki? Umuntu ashobora kuba yarabanaga n'Imana, yari ari kumwe n'Imana, ariko yakomeza gukomeza ubuzima bw'icyaha, Imana ikaba ngo nzagenda nisubirira iwanjye kugeza ubwo bazemera igicumuro cyabo. Iyo umuntu atinze kwemera icyaha, iyo umuntu atinze kwemera igicumuro, abura ubutabazi, Imana iraruha ikagenda. Iyo umuntu atinze kwihana, Imana iraruha ikamureka ikamuvaho, agatandukana n'Imana atyo. None ngo kugeza ubwo bazemera igicumuro cyabo bagashaka mu maso hanjye, ngo nibabona ibyago bizabatera kunshaka hakiri kare. Abantu benshi bazi gusenga ari uko byakomeye, bazi kujya gushaka amaso y'Imana ari uko babonye ibyago. Wowe ntibizamere bityo. Shaka amaso y'Imana udategereje ibyago, shaka amaso y'Imana udategereje ibibazo, shaka amaso y'Imana udategereje yuko ubanza kurwaragurika, shaka amaso y'Imana ihane vuba udategereje yuko imivumo ikugeraho, ihane vuba udategereje yuko ibibazo bibanza kuba byinshi. Bibiliya ivuga ngo nibabona ibyago bizabatera kunshaka hakiri kare. N'Imana nayo irabizi ko ibyago bijya bitera abantu ubwoba, bikabatera kushaka mu maso y'Imana bagatangira kuyihungiraho. Ari uko Hamani yamaze gushinga igiti, ataragishinga ntibasenga, ariko bagasenga ari uko yamaze kugishinga. Ari uko ubona indwara yagufasha ukaba ari bwo utangiye gushaka mu maso y'Imana. Iri jambo ndimo gusorezaho riravuga ngo nibabona ibyago bizabatera kunshaka hakiri kare. Ariko Imana yavuze ngo nzagenda nisubirira iwanjye. Abantu bamwe batandukanye n'Imana, yaragiye yisubirira iwayo. Ariko itegereje iki? Ntabwo yagiye burundu, nta nubwo yabanze burundu, ariko iravuga ngo kugeza ubwo bazemera igicumuro cyawe. Nawe niwemera igicumuro cyawe ugashaka mu maso hawe, Imana izakugarukira. Umurongo igice cya gatandatu umurongo wa mbere uravuga ngo nimuze tugarukire Uwiteka, kuko ari we wadukomerekeje kandi niwe uzadukiza, niwe wadukubise kandi niwe uzatwomora. Azaduhembura tumaze kabiri, ku munsi wa gatatu azaduhagurutsa, kandi tuzabaho turi imbere ye. Dushishikarire kumenya, tugire umwete wo kumenya Uwiteka. Azatunguka nk'umuseke utambika nta kabuza, azatuzaho ameze nk'imvura, nk'imvura y'itumba isomye ubutaka. Haleluya! Vuga aya magambo ndagira ngo tugarukire Uwiteka. Kugarukira Uwiteka ni gute bagarukira Uwiteka? Bibiliya iravuga mu gitabo cy'Abakorinto ngo iyo turi iwacu mu mubiri tuba dutuye kure y'umwami wacu. Mu yandi magambo, iyo turi mu irari ry'umubiri tukurikiza ibya kamere y'umubiri, iyo turi mu byaha tuba turi kure y'umwami wacu. Ariko nimuze tugarukire Uwiteka, dutangire kuba ku busabane bwacu n'Imana, twihane kandi twiyeze, twirimbishe nk'umugeni utegereje umukwe, hanyuma ngo tugarukire Uwiteka, kuko ari we wadukomerekeye, ni we wadukubise kandi ni we uzadukiza. Azaduhembura tumaze kabiri cyangwa se gatatu, ku munsi wa gatatu azaduhagurutsa. Imana izagukiza, izaguhembura, izakubohora, izagutabara, izakunezeza. Bibiliya ivuga ngo dushishikarire kumenya, tugire umwete wo kumenya Uwiteka. Iki nicyo nkwifuriza, shishikarira kumenya, gira umwete wo gushaka Uwiteka, gira umwete wo kumenya Uwiteka, ngo nta kabuza azatuza ameze nk'imvura, nk'imvura y'itumba isomye ubutaka. Aduhembure, iminsi yo guhemburwa ibone ukwiza. Nicyo gituma burya Bibiliya mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya gatatu umurongo wa 19 Bibiliya ivuga ngo nuko mwihane, ibyaha byanyu bihanagurwe, iminsi yo guhemburwa kwanyu ibone ukwiza. Iyo umuntu amaze kwihana agahindukira, ibyaha bye arabibabarirwa, iminsi yo guhemburwa ikabona ukwiza. Nifuza iminsi yo guhemburwa kwiza ku buzima bwawe, nifuza iminsi yo guhemburwa kwiza ku buzima bwawe. Ariko ihane uhindukire, nta kabuza azatuzaho nk'imvura y'itumba, uko isomye ubutaka azatuza ameze nk'imvura. Aduhembure, nawe azaguhembura kandi uzabuhembuwe, ni mu izina rya Yesu, amen.
Imana iguhe umugisha, reka ngusengere. Data mwiza mu izina rya Yesu. Shoboza umuntu wese wumvishije ijambo gusuzuma uruhande rwe rudahiye kugira ngo aruzane yihane acizwe hanyuma narwo rushye hanyuma uruhande rubi narwo ruhinduke rwiza ku buzima bwa buri muntu wari ufite uruhande rubi ndamusengeye kugira ngo urwo ruhande narwo ruhinduke rwiza abamubona mu rusengero bamubona ari umwana w'Imana n'abamubona mu kazi bamubona ari umwana w'Imana n'abamubona mu rugo bamubona ari umwana w'Imana ubuntu bw'Imana bukomeze kuba kubanteza amatwi bose mwami bumvishije ijambo kandi bagirire neza ubashoboze kuko dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga ni mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu Amen. Imana y'umwijuru ibahe umugisha. Murakoze. Mwari kumwe na Pastor Francis Shalom.